Yes, bantu banjye, nizere ko aho muri mugiye mumeze neza mu bice bigiye bitandukanye, kandi nimba mutanameze neza muhumure, Imana iraza kubigenza neza. Icya mbere ni ukwizera, kandi burya icya mbere ni uko umuntu aba avuga ngo nubwo bitameze neza uyu munsi, ariko ejo bizagenda. Ngira ngo iyo ndirimbo irahari kandi mugiye muyizi. Ngo nubwo bitameze neza ariko ejo bizagenda bicamo. Rero ndashimira cyane by'umwihariko abantu bakoze subscribe na buri muntu wese uba wemeye gutega amatwi kino kiganiro akagitangira akakigeza kirangiye. Rwose Imana ijya imuha umugisha kandi ijya imwumvira mu byo akora byose. Imana ijya imushyigikira mu mirimo yiwe ya buri munsi, kuko burya tubaho kugira ngo tubashe kugira aho tugera, kandi dukora kugira ngo tubeho mu buzima. Burya umuntu yiha intego, kandi buri muntu wese akura ashaka kugira ngo agire uwo ashimisha mu buzima, kuko hari abantu bagiye baduha iminezero, hari abantu bagiye baduha ibyishimo tutabona icyo tubitura. Byonyine tubasabira kugira ngo bagumye bibereho, tujye tubarebesha amaso yacu, byo byanezeza imitima yacu, kuko ibyo kubaha byo ntitwabibona. Aha rero ni nyuma y'uko Chris Eazy abuze umubyeyi wiwe yakundaga, ngira ngo ndetse murabizi ko nyuma yaho yahise aburiramo na nyirakuru. Yaburiye mama wiwe, haciyeho iminsi mikeya na nyirakuru aba arabuze. Rero Chris Eazy ari mu gahinda gakomeye cyane, nubwo twavuga ngo mu isi ni ibintu biri rusange, ni ibintu buri muntu wese agendana. Uyu munsi uba wishimye, ejo ukababara. Uyu munsi bufite amafaranga ariko ejo ukayabura. Uyu munsi ushobora kuba uri mu bantu bashobora kuba barimo baratanga, ariko ejo ukazaba ari wowe urimo urasaba. Rero Chris Eazy yabuze umubyeyi wiwe yakundaga, we yafataga nk'icyitegererezo, kandi yafataga nka chérie wiwe, yamufataga nka mama wiwe, mbega byari byose byiwe. Sinzi nimba mwajyaga mureba ibiganiro bajyaga bagirana cyangwa se interview bagiriraga kuri Chris Eazy. Ni ikiganiro bakoraga, ikiganiro cyiza cyane, aho mama n'umwana babaga barimo baraganira, ndetse ntawo babeshyanye kandi nta n'icyo basize inyuma, bakabwizanya ukuri kuzuye, ukuri kuzuye. Ngira ngo hari ibintu byanditse, mwese murabizi, bakabwizanya ukuri. Rero ikintu kinzanye hano kuri mikoro, ntago ndibuze kwizimba mu magambo, ahubwo uyu munsi mumbabarire kuko nshobora kuba mvuze amagambo menshi aterekeranye ntibyari bituzanye hano. Rero nzanywe hano ni ukuvuga ngo Chris Eazy, umuririmbyi wacu dukunda ndetse mukunda muri benshi, sinzi nimba nawe umukunda, gusa ni umusore ufite ubwenge, ufite ibihangano kandi bishimisha abantu benshi, ufite abakunzi batari bakenya. Kuri ubu ngubu gafite ibihumbi birenga 500 ingahe by'abasubscribers ku rubuga rwe rwa YouTube. Navuga ngo ni kimwe mu bintu binzanye hano kuri ibyo byo kuvuga kuri YouTube. Ni nyuma y'uko abuze mama wiwe, amaze gusohora indirimbo yise Numia. Ni indirimbo asohoye mu minota ishize. Ngira ngo ubu ngubu sinzi igihe uboneye ikiganiro, ariko Chris Eazy nyuma yo kubura umubyeyi we akabona na nyirakuru, yamaze gusohora indirimbo y'agahinda, indirimbo y'amarira, indirimbo y'amaganya. Ni indirimbo nawe ubwawe wumva ukumva rwose amarira arakwishe, agahinda gatembye mu mutima wawe. Ni indirimbo yuzuyemo amarangamutima, yuzuye ubwinshi, yuzuye ubwinshi cyane, iririmba uburyo akumbuye mama wiwe, urukumbuzi rwamaze kumwica, byibura ngo icyamuha n'amasegonda kugira ngo abe yamuhobera ngo amubwire byose, amubwire inzozi yarose. Mbega Chris Eazy amaze gusohora indirimbo nyuma y'uko abuze umubyeyi wiwe. Nabyita ko ari nk'ikamba, ni nk'ikamba arimo aribaza impamvu urupfu rwamujyanye atamweretse byibura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu natangiye mu kiganiro mbabwira ngo mu buzima tubaho kugira ngo tugire abo dushimisha, mu buzima tukabaho kugira ngo tugire abo tunezeza, ntitukabere abantu imitwaro gusa, ahubwo tujye tugira ntabo tunezeza. Icyari kinzanye hano rero ni ukubabwira ngo nyuma y'urupfu rwa mama wa Chris Eazy, nyuma yo kubura umubyeyi akabura na nyirakuru, amaze gusohora indirimbo nyuma y'igihe gito, mu gihe abandi bashobora kumara n'imyaka myinshi cyane. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo ni umusore w'umuhanga, ni umusore ufite mu mutwe hazima kandi ufite ibihangano byinshi byiza. Rero mujye kureba iyo ndirimbo, mugende muyirebe, muyilikinge, muyihe like, muyisharinge, mutere amacomment kandi mumwihanganishe. Akomeze kwihangana kuko muri iyi si bibaho, ni ibintu biri public, ni ibya twese. Rero ndagushimiye wowe wabanye nanjye kugeza iki kiganiro gitangiye, ukaba ugejeje aya masaha kikaba kigiye kurangira. Ndabashimira kandi mukore subscribe na share, ndabakunda cyane.